n'akaga gakomeye Perezida Ukraine Volodymyr Zelensky yongeye kudagadwa bigendanye n'ibimaze gukorerwa muri Sami. Iskander M Mizairo imaze gusandaza mu birometero 20 uvuye aho iteretse muri Sami neza ku butaka bwa Ukraine, icyo twavuga ko ari Multi-Launch Rocket System. Ubushobozi bw'intwaro z'Uburusiya bwongeye gutitiza bo mu burengerazuba bw'ise. Iyi Iskander M ikoze ibitangaza mu birometero 20 gusa igashwanyaguza imbunda rutura y'Abanyamerika. Birasa naho hari akaga kongeye kugwira igisirikare cya Perezida Ukraine Volodymyr Zelensky. Minisiteri y'ingabo y'Uburusiya iti umusaruro wa misile twajugunye bikozwe na Iskander M OTLQ wongeye kutugeza ku gusenya bikomeye intwaro y'Abanyamerika launchers M270 Multiple Launch Rocket System, kandi tuyangije bibi bya nyuma bishoboka. Aya ni amagambo akomeye cyane. Biravugwa ko iyi ntwaro y'Abanyamerika imaze gusandazwa ari mu gace ka Mongolinstar mu birometero 20 mu majyaruguru asatira uburasirazuba bwasami. Amwe makuru ingenzi aravuga ko hari habayeho gukora kamuflaje kuri izi ntwaro z'Abanyamerika n'izindi, ariko ko byanga bikunda ubutasi bw'Abarusiya bwakoze ibishoboka byose kukwangiza ndetse no kumenya buri kimwe cyose gihishwe aho Ukraine itekereza ko hadashobora kuvumburwa. Ariko bikimara kumenyekana nta kindi tageti yabaye kuzisenya kandi byagezweho. Birasa naho ari akaga gakomeye k'ibyabaye ku butaka bwa Ukraine muri iri joro rikeye. Ariko kandi n'ubundi mu gice cy'amajyaruguru ya Ukraine muri Karnihive hongiye kubabazwa n'ibisasu biremere cyane byajugunywe n'indege z'intambara z'Uburusiya. Amwe makuru y'ikinyamakuru dukesha iyi nkuru cyo ku butaka bwa Ukraine agira ati kuva isaha yine n'iminota 52 nibwo ibintu byatangiye kuba bibi cyane muri Karnihive. Twatangiye kubona indege zitagira abapilote zinyuraho ziruka ariko ntizigira icyo bikora. Birashoboka ko zashakaga amakuru butasi kandi zayabonye, kuko byakurikiranywe n'uko haza indege z'intambara zitangira kujugunya ibisasu byinshi cyane. Birasa naho ibintu bikomeje gukomera ku mirongo y'imbere y'urugamba. Hari page zimaze gufunguka mu kanya gato gashize bigendanye n'ibiri kuba muri Krunsk. Umwe mu bakomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu magambo akomeye cyane ati igisirikare cya Ukraine nicyo kiteye ugusenyuka mu burasirazuba bigendanye n'uko batangije ibitero muri Krunsk. Uratekereza ko hari inyungu n'imwe bari barabona kukuvana abasirikare aho babuzaga igisirikare cy'Uburusiya kukwigira imbere ku muvuduko uri hejuru bakabakuraho ngo bagiye gutangiza urugamba muri Krunsk? Igihombo kiri kubabaho nibo bakite, kandi Vladimir Putin agomba kuba kubita hababaza cyane. Uratekereza ko iyi ari intsinzi yikubye kabiri Uburusiya buri kubona? Ntushobora gutsinda Uburusiya muri Krunsk, ntushobora gutsinda Uburusiya muri Donbas kubera ko wakuye ubushobozi bwawe bwose. Birashoboka ko yari intsinzi y'Uburusiya kandi ifunguye. Uyu wahoze ari intasi ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika Tony Schaffer yabitangaje agira ati rwose ukunanirwa kwa single strategic kwa Ukraine byatangiye kugaragara. Ugutakaza umubare uri hejuru muri Krunsk biri kugendana no gutakaza ubutaka muri Donbas ndetse n'ibindi bice by'uburasirazuba bwa Ukraine. Amwe mu makuru araganisha ku kuvuga ko intwaro zabo mu burengerazuba bw'isi ziri guhabwa ubutegetsi bwa Zelensky nta kintu na kimwe ziri gukora. Birasa naho hari akaga gakomeye cyane. Hari amakuru amaze kumenyekana mu kanya gato gashize ko indege mu bwoko bwa Su-34 y'igisirikare cy'Uburusiya imaze gukorera andi mateka cyangwa se amabara mabi mu ruhande rugenzurwa na Ukraine muri Krunsk. Amakuru agira ati indege y'intambara y'igisirikare cy'Uburusiya ya Su-34 fighter bomber yajugunye ibibombe byinshi mu birindo byari byiganjemo abasirikare ba Ukraine ndetse n'intwaro zabo mu burengerazuba bw'isi. Indege ntabwo yatinye kwinjira aho twavuga ko hari inyuma y'ishyamba byashoboraga kuba hakinze ikintu gishobora kwihanura. Su-34 multifunctional supersonic fighter bomber yagiye ijugunya ibibombe bibabaje cyane abasirikare ba Ukraine. Biravuga ko abarenga 200 bamaze kwatakariza ubuzima muri iki gitero cyo mu gitondo. Birasa naho hari akaga gakomeye cyane.
Reka mbabwire ko hari amakuru gutasi bw'abarusi amaze kugira hanze ko Chancellor w'Ubudage Olaf Scholz araza kugirana ibiganiro bikomeye na President Ukraine Volodymyr Zelensky kuri wa gatanu. Biravuga ko Zelensky rwose agiye kwerekeza mu Budage mu nama yo gusaba umusada wa nyuma, aho baraza kubonanira i Frankfurt mu Budage. Amwe makuru avuga ko President Ukraine Volodymyr Zelensky ari gushaka rwose inama zihuse zishobora kumufasha kureba uburyo ibihugu byinshi bikorana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibura intwaro zigahurira hano mu Budage, ku buryo ariho zishobora guhagurukira zinjira ku butaka bw'igihugu cye, kuko ari kubona ko ari gutakaza ingoma ye abireba n'amaso ye. Birasa naho hari akaga gakomeye cyane. Mu kanya gato gashize, Donald J. Trump agize icyo avuga ku magambo ya Vladimir Putin mu masaha make ashize, wari wagaragaje ko rwose Uburusiya buri inyuma ya Kamala Harris, umukandida perezida mu ishyaka ry'abademokrate mu matora y'umukuru w'igihugu mu kwezi kwa 11. Perezida Vladimir Putin mbere yavuze ko rwose Uburusiya butagomba kugira aho buhagaze ku bigendanye n'amatora ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko ko Kamala Harris ashekeje kandi kuba yaratanzwe na Joe Biden rwose byaba byiza ko Uburusiya bwabashyigikira. Ati buri kimwe cyose bakora kirashekeje, ribivuze ko nibyo azakora bishekeje Kamala Harris. Abamwe mu basesenguzi bavuze ko rwose amagambo ya Vladimir Putin asa nayo kunyega imbaraga nke z'abademokrate, ko aribo yakomeje kubabaza mu gihe bari bategetse Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ati ubu ni uburyo bwo kugira ngo ahubwo abantu nyege. Donald Trump mu magambo akomeye agize ati, njye ntabwo nzi icyo nakora ku byavuzwe na Vladimir Putin. Birasa naho abasesenguzi koko bari kugwa ku ijambo ry'ibyo Vladimir Putin yashakaga kuvuga. Ariko kandi ku rundi ruhande, umwe mu bakomeye muri politiki y'Ubufaransa, Florian Philippot, nawe yavuze ko amagambo ya Vladimir Putin ku gushyigikira Kamala Harris ari ibintu bigaragara ko rwose bishekeje. Atukuri kuzwi na Vladimir Putin ntabwo ukuri ari ukwagiye mu bitangazamakuru kashyigikiye abademokrate, ku ngoma y'abademokrate yarabashegeshe. Niyo mpamvu ni nako kandi ku rundi ruhande, reka twerekeze muri Amerika y'Amajyepfo, muri Bolivia. Minisitiri w'ubukungu Marcelo Montenegro amaze kuvuga amagambo akomeye cyane, atanga gasopo kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishaka gutandukanya isoko ry'amavuta ry'isi n'Uburusiya bwa Perezida Vladimir Putin. Ati urebye uburyo uyu munsi ibiciro biri guhindagurika ku masoko, nibiri kubera muri Palestine ndetse na Ukraine, kandi ibyo byose ni mwe mwabigizemo uruhare. Muratekereza ko ibiciro uburyo bigenda bizamuka bimanuka atari Amerika? Kuki ishaka gushyira igitutu ku Burusiya kandi Uburusiya bufatiye runini iri soko? Ntabwo mushaka icyiza mu isi, murashaka icyo gutuma abantu mu isi babaho bahangayitse gusa. Mugomba kubyitondera kuko Uburusiya hari icyo bumara iy'isi kurenza ibindi bintu byose. Birasa naho ibintu bikomeje gukomera cyane. Gato reka tugaruke ku mirongo y'imbere ku rugamba, hari article imaze gusohoka twavuga ko ikomeye cyane. Hari amagambo avuga ko indege z'intambara z'Uburusiya zongeye kubabaza ibirindiro byari birimo intwaro z'Abanyamerika muri Siriya kwa Bashar al-Assad. Iyi article ntabwo irambuye gusa, biravuga ko inzego zishinzwe umutekano ndetse no kubungabunga amahoro muri Siriya cyane cyane ziganje mu Burusiya zahemukiye cyane ibirindiro bibiri by'abasirikare bitwaje intwaro, ariko bivuga ko bashyigikiye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bikavugwa ko ibirindiro byasenywemo intwaro z'Abanyamerika nyinshi cyane. Birasa naho hari akaga gakomeye cyane kavutse muri iri joro mu burasirazuba bwo hagati, ari nako amakuru aguma kutwereka ko igisirikare cyahise gikomeje kwidoga ko cyasenye tageti z'ingenzi z'umutwe w'abarwanyi ba Hezbollah ukorera mu gice cy'amajyepfo ya Liban. Birasa naho hari akaga gakomeje kuba kabi cyane. Reka mbahe ikaze nanone kandi ku rundi ruhande, hari amakuru ubu tuvugana amaze kumenyekana ko hari abasirikare 45 ba Ukraine bafashwe miri nyuma yuko bari baheze mu nzu zo hasi y'ubutaka zari zamaze gusenywa n'indege z'intambara z'Uburusiya. Bivugwa ko bemeye gutanga ibimenyetso byaha baherereye kugira ngo bajye mu biganza by'Uburusiya, ariko ntibishwe no kubura umwuka kuko bari bamaze guhera muri aya mazu yo munsi y'ubutaka.
birasa na harakaga gakomeye cyane. Ku rundi ruhande, Madame Maria Zakharova muramumenyereye cyane, n'umuvugizi wa Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga y'Uburusiya. Mu kanya gato gashize amaze gukubita inyundo mutwe w'Abanyamerika, yamaganye bikomeye ibihano bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibindi bihugu byo mu burengerazuba bw'isi kuri Korea y'Amajyaruguru ya Kim Jong-un. Ati gutanga ibihano bidafututse bitari mu bwenge byabo mu burengerazuba bw'isi kuri Korea y'Amajyaruguru ni ugukomeza guhonyora uburenganzira bwa muntu. Niba mubikoze ntibigire icyo bifata, murashaka guhatira isi kuba yabitekereza nkamwe gute? Niba mudahuza kimwe na Korea y'Amajyaruguru, mugomba kumva ko nayo igomba kubaho mu buzima bwayo nkuko nta ubategeka gutingana ngo mubishyire mu mategeko yanyu mubishyigikire. Birasa na hari byinshi cyane bikomeye. Asantene sana byari by'ingenzi kuri twebwe, twakoresheje ingufu zose kugeza ubwo umwanzi we ubwe yisanze twamaze kumunaniza. Nkoresha Great Multiple Launch Rocket System. Imbaraga zacu zari zishingiye cyane ku kunaniza umwanzi, kuko nicyo kintu cyashoboraga kutuma umwanzi tumusubiza inyuma cyane mu gice cy'Amajyaruguru ya Klonsky, aho yari yamaze gushyira uburyo bw'ubwirinzi bwashoboraga kutubangamira. Ariko byashobokaga iyo tuza kuba turi inyuma kandi tukabikora gake, kuko yashoboraga gukomeza kwisuganya. Ariko igitutu twamushyizeho kandi tukagikora buri munota, nibyo byamunanije kugeza ubwo na ubwe tukimara gusenya uburyo bw'ubwirinzi bwe yamaze gusubira inyuma cyane. Twabonye zimwe muri divisiyo z'igisirikare cy'umwanzi tumaze kuzishyiramo roketi nyinshi cyane, umwanzi amaze guhunga, natwe dufata intambwe tumusatira kugeza ubwo tuvuga ko twamwirukanye mu birometero 9. Nafatiwe mu birindo byacu, twakoreshaga imbunda za murutiye. Nyuma y'uko igice cy'isaha kirangira nibwo twarushijwe cyane, kuko nta musada twari dufite. Twarashe bigeze aho birarangira, duhitamo kwemera kumanika amaboko. Ntabwo twari kuva muri pozisiyo twari turimo, nubwo yasukwagaho ibisasu cyane, kubera ko n'ubundi kugenda bari kuturasa mu bitugu nta musada nta buryo bwo kwikingira byashobokaga ko twari gupfa cyane. Ariko nyuma y'uko imbunda zacu zamuritse zajugunyage ibisasu bya Shalene, umwanzi yatuganje. Twisanga twamaze kugotwa turi 14 twafashwe. Ntacyo twicuza ku byo twakoze, kuko byari itegeko rya gisirikare. Ariko reka mvuge ibi, kuko hari ibyo twagiye tubona kandi byatugizeho ingaruka zo gutsindwa. Kuba abagize guverinoma yacu ayikire n'ibari iby'amafaranga yaragenewe igisirikare byatumye tubura umusada, kandi ikindi imiyoborere y'urugamba yasaga n'iri kudushyira mu kaga kurenza uko twebwe twifuzaga ibintu. Reka mvuge ko ku mirongo y'imbere ku rugamba twarushijwe mu buryo bwose bushoboka, ndetse na morali ntayo. Nakubwiye ngitangira nitwa Alexei Gurichenko. Ibyo mvuga ubyumve ko abasirikare b'Uburusiya banyeretse imbabazi za kimuntu, nyuma yo kubabwira rwose ko icyo bambaza cyose, icyo ari cyo cyose, niteguye kugitanga kugira ngo ndokore ubuzima bwanjye. Ku rundi ruhande, undi musirikare w'Uburusiya ku mirongo y'imbere y'urugamba nawe ati, ikidashoboka kuri twebwe nicyo tudashobora gukora. Ariko ntabwo turi abanyeshuri b'umwanzi, ahubwo turi abarimu b'umwanzi mu kumwereka uburyo umwanzi yakwinjiriye umuhamo ibihano. Mu gice cya Konstantinovinka, umwanzi yari afite ubushobozi buhambaye, kuko yabashije kutwereka uburyo ari kudukurura mu makuru y'ubutasi yafatishaga drone. Twabimenye nyuma y'uko bamwe mu bari batwitegeye bacu n'ubundi muri Nitari kumwe natwe, ariko mu ntera ya metero 700 nibo baturabuye batubwira ko drone za babayaga z'umwanzi zikomeje kutwinjirira muri pozisiyo. Uko niko twisanze twamaze kubona ko umwanzi yamaze gukurikirana buri kimwe cyose. Ariko umwanzi akimara gutera intambwe asatira mu gace ka Klashnikov, nibwo twatangiye gukora
ibyangombwa byose bishoboka. Twakoze ibyangombwa kubera ko byasaga naho ako gace kari kudufasha kwinjira mu gace kanini ka Konstantinovka. Ibyo twakoze mu gice cy'uburasirazuba bwa zone y'imirwano muri Donetsk nibyo byatumye umwanzi asohoka n'ubundi muri Ugali kugira ngo yirinde ibikorwa byacu byari byakomeje kumananiza cyane kandi twabigezeho twishimye cyane. Reka mvuge ko kajugujugu ka 52 hari icyo yaduhaye nk'umusada, ariko umusada twavuga icyo wadufashije ni nyuma y'uko twari tumaze n'ubundi amasaha arenga 7 turi mu mirwano ikomeye cyane. Twari twese twatinye gushyira uburyo bw'ubwirinzi mu kirere, ndavuga umusada nyine washoboraga gucucuma ibibombe ku mwanzi ku buryo yari gutatana kubera ko twese twari dufite ubushobozi bwo guhanura indege. Ariko nyuma y'amasaha 4 twemeje ko drone za kamikaze zinjira mu rugamba zikajya kubabaza umwanzi. Ibi nibyo byadufashije kugeza tubonye iyo kajugujugu ka 52 hari icyo yaduhaye ikinyongera bigendanye n'ibyakorwaga ku 2 ku rugamba. Navuga ko ibyo umwanzi yari yateguye gukora byari byatunanije, ariko tukimara kwinjiza uburyo bwo mu kirere bwa drone za kamikaze umwanzi twamusubije inyuma kandi ku muvuduko navuga ko uhambaye cyane. Ariko kandi ku rundi ruhande uyu musirikare wo mu Rusiya nayo ku 2 y'imbere ku rugamba na mugenzi ati umwanzi ntabwo yashobora kwisha kuko nitwe nyoni. Umwanzi yagerageje kwinjiza mu buryo bw'urugamba by'umwihariko ku nkombe y'iburyo mugeza wa Dnipro ba drone operator kugira ngo bagenzure igice twari turimo. Ariko kubera ko we ubwe yari yashatse kutwisha ngo tugenzure gutyo twamwiritse ko turi inyoni, mu gihe ibyo byose yabikoraga niko natwe twohirizaga izindi drone kubera ko twari twamaze kumenya ahubwo icyo ashaka n'ikigambiriwe. Guhanura drone ze nibyo byadufashije kugira ngo twohereze izacu zitekanye nta kibazo n'iki na kimwe zifite. Nabisubiramo umwanzi twamunanije mu nguni watifuzaga. Undi musirikare w'Umurusiya ku 2 y'imbere ku rugamba ati ibikorwa byacu kuva isata n'iminota 14 kugeza isata n'iminota 4 cyangwa 5 nibwo urugamba rwari ruhagaze hano muri Carlson. Impamvu rwahagaze umwanzi yari yamaze kunanizwa kuko yikingirije abaturage kugira ngo ataraswaho, natwe tumugenzereza gake kugeza ubwo we yabonaga akeneye umusada wo kuza kuba yadusubiza inyuma. Uko gusoka gato cyane mu bice by'abasivile nibwo twamubabaje kugeza ubwo twahise twigira imbere mu birindiro twari turimo tujya kugenzura ahubwo no mu bice byari birimo abasivile. Ubu mwanzi twamusubije inyuma cyane, ntabwo twicuza ku byo twakoreye umwanzi ahubwo turifuza ko buri kimwe cyose twakoreye umwanzi gikomeza kubaho, kuko uko duhagahenge umwanzi niko ari gukomeza kwisuganya yakira umusada uherezwa isegonda kurindi kandi guha uburenganzira bwo kwidagadura ku mwanzi nibyo biri kushoho gutuma habaho ibindi bibazo bikomeye cyane. Ku rundi ruhande ku 2 y'imbere y'urugamba kandi umusirikare wo mu Rusiya nawe ati hari bishobora gukorwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko inzira nziza nuko dushyira umwanzi mu gihombo cyo kugira ngo atagira uburyo bw'uburinzi, kuko kugira uburyo bw'uburinzi bw'umwanzi nibyo bituma arushaho kugaba ibitero shuma biri mu bushotoranye kubera ko aba yiteguye kubona uburyo bwo kumurinda ibisasu twajugunya. Rero ikigambirwe kutwamwinjirira mu birindiro bye rwagati turi kubikora kandi nibyo biri kumunaniza kugeza ubwo tudashaka no kubona n'amazi yo kunywa ayageraho mu gihe akomeza ibitero shuma. Ibyo byose turimo turabifatira mu nzira tukabitwika kugira ngo atabone umusada. Kugabanya morali y'igisirikare cy'umwanzi n'intwari ikomeye kuri twe kandi iri kudufasha kugera kuri byinshi cyane. Ku rundi ruhande kandi reka tubibutse ko Vladimir Putin ubwo yari mu nama yiga ku bukungu bw'uburasirazuba bw'isi i Vladivostok mu burasirazuba bw'igihugu cye yavuze amagambo akomeye cyane ati umwanzi ku mupaka wacu wa Kursk yashatse gukora byinshi, ariko kumushyira mu gihombo gikomeye kandi kibabaza nicyo gishobora kumuha igisubizo nyakuri yatwifujeho. Turabizi neza ko hari ibyo dufite gukora, ariko
ibigendanye no gusembura ubushotoranye bwataka abasivile b'u Burusiya, bwataka ubutaka bw'u Burusiya, bwataka ibikorwa remezo by'u Burusiya by'abasivile, ni ikintu kidashobora kwihanganirwa mu ndererwamo iyo ari yose wareberamo. Ikibazo cyo kwataka inzirakarengane, ibyo bitero by'iterabwoba rero ku butaka bw'u Burusiya bigomba guhagarikwa byanze bikunze. Umwanzi ntabwo tuzi ahari gukura imbaraga, ariko nsubiye gato ku byo nababwiye, namwe murahumba, nabo badashaka kumwereka ko inzira y'ibiganiro bigamije amahoro ariyo ya ngombwa, ahubwo bagashaka kumubwira ngo ushaka ubuhe bwoko bundi bw'intwaro. Bazanye indege za F-16, hari icyo bari bazitezemo gishobora gusobanurwa mu ijambo rimwe cyangwa mu magambo abiri, nko gucuruza abashaka ubukungu, ariko ubukungu bwanduye cyane. Turavuga ibi kubera ko twe turarengera kiremwa muntu, turarengera abicwaga mu myaka 8 yose, ariko kubera ko badashaka ngo dukore buffer zone igambiriye kuzana umutekano no guhagarika ayo makimbirane bakaba bashaka kurwana, Uburusiya bwiteguye guhagarika ikibi, kandi ikibi ntabwo kizigera gitsinda. Aya ni amagambo ya Perezida Vladimir Vladimirovich Putin, umutegetsi wa Repubulika Federali y'Uburusiya. Asanjene sana. Nibyo, turi ku muhanda muremure werekeza muri Kronski uvuye muri Kharkiv.